Hello, mugenzi wanje dukurikiye turagushuje tunakwakiriye aho uri guteka guhire. Kankubaze ese hasize igihe kirekire utaje mu materaniro manini magari? Abakristo dusigaye twirengagiza akamaro k'amateraniro magari, twirengagije imbaraga y'umwuka wera intumwa zaherewe Yerusalemu. Bari bahuriye hamwe bahuje umutima bari gusenga ku bw'icyo gikorwa Imana ibahereza imbaraga y'umwuka wera. Natwe muri iki gihe dukeneye imbaraga y'umwuka wera yaduhembura ikaduha gushyira mu bikorwa ibyo twizera. Niyo mpamvu bene siko b'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi babateguriye amateraniro y'iminsi itatu muri Hamilton, Ontario muri Canada. Azahera ku wa nyuma tariki 23 ageze kuri 25. Ngwino tubane, iyandikishe aho hasi. Turakwakiriya, uva kure tuzaguhereza icumbi. Imana ibarinde.